kuvugisha umugore neza. Azi kuvugisha umugore neza sinya kuvugisha induru ibirenge ngendamuka. Ntago nzi kuvuga. Tudawa. Nyine ndashaka ko muhonja ibyo wabonye. Ukambonje kuhonja no kugira gute? Aronja. Uzi n'ibindi ngiye kuguteza abaturanyi bose igihe mbabwira kuri indaya mpamagare n'ubuyobozi cyangwa nzagucagaguramo ibice. Ndagusetse kandi ukwari wabose wangurimo kundeba. Erega kuguhaga ntago byoroshye. Papa Kevin, uyu mukobwa wawe ngo ni umukozi aranutse aranyandagaje. Sinshaka no kumubona n'umunsi n'umwe. None ngo urashaka ko mwirukana? None se sibyo Papa Kevin. Ariko se kugomeza uhora unyita ngo Papa Kevin. Ni ukugira ngo ubu binyibutsa mba nabyibagiwe ko ndi Papa Kevin. Ni iki ushaka kumvikanisha? Wowe unyita ngo iki? Mwita Dadi. Uyasubiramo? Mwita Dadi. Umuntu umwe hano muri uru rugo unyubaha umfata neza umbwira neza niwe ushaka ko nsohora muri uru rugo. Ubundi uratekereza